Muraho neza abakunzi bacu arabadukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, aho tuje gukosora ikizami kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. Ese ni ukubera iki tuba tuje gukosora kino kizami kiba kimaze gukorwa? Nuko ibibazo biragaruka. Wakosora kino kizami kimwe kimaze gukorwa, wagerwaho mu kizami cyawe ukabona ibibazo 9 biragarutse byo mwa kino kizami kimwe umaze gukosora, ukabona ibibazo 10 biragarutse. Rero kugira ngo ugerweho ukore rimwe ututsinda ikintu ubusabwa, nukubona kugiye kino kizami kiba kimaze gukorwa ukagikosora. Murabizi ngenda bashyiraho n'amasomo agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe kugira ngo nayo ujye tuyabonera ku gihe. Mbere yuko ureba ino video jyaho hasi hasa umukara ndetse ngo subscribe ukakanda. Iyo umaze gukanda ikintu cyose kizeho cyagufasha ko wajya mu kizami ugakora rimwe ugahita utsinda, ujye uhita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizami kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, yaba aya masomo ngenda bashyiriraho agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, byaba na biba bibazo nkunda gupostinga biba biri gukunda kuza mu kizami. Rero kanda subscribe hasi. Ushaka kode twandike cyangwa duhamagare ni kuri 0789351626, utubwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufashe kubona kode nziza, tuguhe n'imyitozo iragufasha kwitegura neza. Ukeneye kwiga uri kure bitagukunda ngo uze twigane mu shuri, cyangwa uri hafi ariko ufite akazi katagukunda ngo uze twigane mu shuri, turakwigisha mu buryo bwa online, aho uduha amasaha kunogeye ubona abonekaho ku munsi, nubwo waduha ijoro turaboneka tukakwigisha. Rero mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626. Iyo nimero ushobora kuyikoresha ukeneye ko tukwigisha computer, iyo nimero ushobora kuyikoresha warigishije ariko ukeneye ko tuguhugura umunsi umwe cyangwa ibiri. Rero mutwandike cyangwa muduhamagare ku izo nimero ahasigaye tuyafashemo. Ndakeka ko mwamaze gufata udupapuro, ndizera ko mwamaze gufata udukaramu, ndakeka ko wamaze kwanda subscribe hasi. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo icyapa gisobanura. Ese kino cyapa urabona gifitiye ishusho? Iyo wakoze ishusho y'icyapa, ese kino cyapa urabona ari uruziga? Urabona ari impande 3 cyangwa ni impande enye? Gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, buso bwera, nta kirango. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Kuri buri kibazo baba baduhaye ibisubizo bine, ugahitamo kimwe cy'ukuri ukacyandika ku papuro. Ara ngo ntihanyurwa mu byerekezo byombi. Mbega ngo ntihanyurwa n'abandi uretse abahatuye. Sega ngo hanyurwa mu cyerekezo kimwe gusa, mu gihe kuri de bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyo ari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A. Ntihanyurwa mu byerekezo byombi. Ibonye kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza. Murabizi tugira amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda: ibyapa biburira, ibyapa byo gutambuka mbere, ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka n'ibyapa biranga. Rero kino kirabuza. Ukibonye imbere yawe ntiwemerewe kujyayo, ariko n'abariyo ntibemerewe kuvayo. Niyo mpamvu bavuga ngo ntihanyurwa mu byerekezo byombi. Hari igihe banakibaza mu buryo bw'amagambo akavuga ngo icyapa kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kirangwa n'ubuso bw'amabara asate, kirangwa n'ubuso bw'amabara asa umweru. Ndakeka ko warabamaze guhitamo A. Ndizera ko niba ramuka kikubaje mu buryo bw'amagambo nabwo urahita ugikora. Murabizi intego yacu nka Rwanda Driving College TV no gukora rimwe. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo umurongo uciyemo uduce umenyesha yegera umurongo ushaka kuzuzwa no turanga gukata twibara ryera. Utwo turanga cyerekezo tumenyesha aranga igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira. Mbega ngo hegera umurongo ukomeje. Sega ngo igabanirwa by'umubare w'isate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo, mu gihe kuri de bari kutubwira ngo A na C nibyo. Ubwo A igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira, na C igabanirwa ry'umubare w'isate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo, bikaba ari ibisubizo by'ukuri, akaba ari kuri D. Hano urabona iso cy'ukuri cyanyacyo ari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndizera ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C ikavanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Mbibutsa ko kode ziri koneka waba rose mu gihugu. Twandike cyangwa duhamagare utubwira akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufashe ko na kode mu gihe gitoya aho waba rose mu gihugu.
tuguhe n'imyitozo iragufasha kwitegura neza kugira ngo nugerwaho uzakore rimwe uhite utsinda. Burabizi niyo ntego yacu. Rero twandikira ngo duhamagare kuri 0789 13 16 26. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo ahantu ho kugendera mu muhanda herekanwa n'ibimenyetso bimurika, ibinyabiziga ntibishobora kuhagenda. Bino bimenyetso bari kuvuga bimurika nibyo mwebwe mwita mu ndimi z'amahanga ngo ni feu rouge, bari gukoresha amabara atatu ariyo umutuku, icyatsi n'umuhondo. None hariya ibinyabiziga ntibishobora kuhagenda ara ngo biteganye, mbega ngo ku murongo umwe. Sega ngo A na B nibyo, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Niba ari bwo bwa mbere dukosoranye ikizami, iyo bavuze ngo nta giso cy'ukuri kirimo, bashatse kuvuga ngo A ikaba atari giso cy'ukuri, B ikaba atari giso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari giso cya nyacyo. None hano urabona giso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko giso cy'ukuri bamaze kugitamo, ndizera ko giso cya nyacyo bamaze kucyandika ku papuro. Giso cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kubera ko hariya ahantu hari ibimenyetso bimurika ibinyabiziga biba bishobora kuhagenda biteganye, kimwe kiri iburyo ikindi kiri ibumoso, no ku murongo umwe, kimwe kiri imbere nk'ikindi kiri inyuma yacyo. None kubera ko bishobora kuhagenda biteganye cyangwa biri ku murongo umwe, hano mu kibazo bari batubwiye ngo ntibishobora kuhagenda. Niyo mpamvu duhisemo ko nta giso cy'ukuri kirimo, kuko biba bishobora kuhagenda biteganye cyangwa biri ku murongo umwe. Ndakeka ko waramaze gusamo D, ndizera ko waramaze kuyandika ku papuro. Bibutsa ko ukeneye kwiga ugakora rimwe ugahita utsinda, ntugarindire ko wajya mu kizami ngo nutsindwe ubone kutugana. Tugane tukwigishe, ujye gukora ukore rimwe uhita utsinda. Naho mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789 13 16 26 tubigufashemo. Ikibazo cya kane kikabaza ngo amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ridacengera amatwi, ariko ibinyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibivuze haruguru. Ese ni ibihe binyabiziga biba bishobora kugira ihoni ridasanzwe? Hano ibisubizo bine baduhaye, urahitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ari aho ngo ibinyabiziga ndakumirwa, mbega ngo ibinyabiziga bikora ku mihanda. Sega ngo ibinyabiziga bifite ubugari burenze metero 2 n'ibice 10, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A ibinyabiziga ndakumirwa, na B ibinyabiziga bikora ku mihanda ni ibisubizo by'ukuri. Hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri bamaze kugitamo, ndizera ko iso cya nyacyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ibinyabiziga ndakumirwa nka za ambulance na bino binyabiziga bikora ku mihanda biba bigomba kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibindi binyabiziga, ku buryo n'ikivuze ihoni urahita umenya ko ugomba kuba wanatanga n'inzira. Ndakeka ko waramaze gutamo D, ndizera ko waramaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo icyapa cyerekana. Kino cyapa gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Iki cyapa kikaba cyerekana iki? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Arangwa ifungana ry'umuhanda, mbega ngo ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda ibumoso. Se ikavuga ngo umuhanda utaringaniye, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari giso cy'ukuri, B ikaba atari giso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari giso cya nyacyo. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko igiso cya nyacyo amaze kucyandika ku papuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni D, nta giso cy'ukuri kirimo. Ubundi kino cyapa gisobanura ngo ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda iburyo. Urabona ko turebeye kwa bino birango, umuhanda watangiye ari mugari, ugeze imbere urafungana, ariko uruhande rwateje ifungana ry'umuhanda ni urw'iburyo. Rero twari guhitamo ko ari ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda iburyo. None kuri B bahise bashyiraho, aho gushyiraho ngo iburyo bashyizeho ibumoso. Niyo mpamvu duhisemo ko nta giso cy'ukuri kirimo, ariko nibaramuka bakiguhaye bavuze ngo ni ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda iburyo, uhita ugihitamo, nicyo kiraba ari igisubizo cya nyacyo. Kino cyapa kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira, akaba ari nabyo bya mbere, hagakurikiraho ibyo gutambuka mbere, hagakurikiraho ibibuza, hagakurikiraho ibitegeka, hagakurikiraho ibiranga. Iyo video narayigukoreye, ubonye utari kuyibona uranyandikira cyangwa ukampamagara nkayigwa mu gihe kitarenze iminota 2 mpora online. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo icyapa kibuza kunyura
kunyura ku bindi binyabiziga byose uretse iby'imitende ibiri n'amapikipiki adafite akanyabiziga ku ruhande gifite ibimenyetso by'amabara akurikira. Ugiye kuvuga ku bimenyetso cyangwa se ibyo bita ibirango by'amabara akurikira: aranga umweru n'umukara, B ikaba umutuku n'umukara, C ivuga ngo iki? C ikavuga ngo ubururu. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ese hano urabona icyo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko icyo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko icyo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano icyo cy'ukuri nta kindi ni B. Aba ari umutuku n'umukara. Murabizi kiriya cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza. Mu birango haba harimo imodoka ebyiri, iri ibumoso ibisa umutuku, iri iburyo ibisa umukara. Niyo mpamvu bavuze ngo bari batubajije amabara ya biriya birango, rero ni umutuku n'umukara. Ndakeka ko waramaze guhitamo B, ndizera ko waramaze kuyandika ku papuro. Utaraba wahisemo, ndizera ko n'ikiyamuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo kunyura ku bindi binyabiziga uretse ikibiziga bibiri bibujijwe aha hakurikira: hehe? Ara ngo hafi y'iteme iyo hari umuhanda ufunganye, mbega ngo hafi y'aho abanyamaguru banyura, se ngo hafi y'ibice by'umuhanda bimeze nabi. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo ibisubizo byose ni ukuri. Ese hano urabona icyo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Kunyura ku bindi binyabiziga, ikintu wemerewe kunyuraho ni ikibiziga bibiri ndetse na nk'amapikipiki ndetse na za velomoteri. Kunyura ku bindi byo birabujijwe. Hehe? Ndakeka ko icyo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko icyo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Icyo cy'ukuri nta kindi ni D. Ibisubizo byose ni ukuri. A ni icyo cy'ukuri, B ni icyo cy'ukuri ndetse na C ni igisubizo cya nyacyo. Ikibazo cya munani kikabaza ngo iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ni uwuhe? Ara ngo kilometero 60 mu isaha, mbega ngo kilometero 40 mu isaha, se ngo kilometero 25 mu isaha. Mu gihe kuri D bari kuvuga ngo kilometero 20 mu isaha. Mbibutsa ko ibintu bya kilometero runaka mu isaha ntuzabigireho ikibazo igihe utwaye ikinyabiziga cyawe gifite moteri, ufite ahantu uri kujya urebera umuvuduko uri kujya ugenderaho mu isaha. Akubwira ati bitewe n'ukuntu uri kuvuduka ni kilometero 90 mu isaha, nutaramuka udahinduye umuvuduko. Ndakeka ko hano icyo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko icyo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano icyo cy'ukuri nta kindi ni A. Aba ari kilometero 60 mu isaha kwa zino modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange. Noneho ari amavatiri y'ifasi ni kilometero 75 mu isaha. Ziriya modoka zidafite ibizibuza kwicika kubera ko ariko zakozwe, aba ari kilometero 25 mu isaha. Ahatari mu nsisiro kuri velomoteri ho akaba ari kilometero 50 mu isaha. Ibyo byose nibaramuka babikubajije mu kanya mu kizamu ugiye gukora, uhite ubikora kuko mba mbikubwiye hakiri kare kugira ngo nugerwaho ube ufiteho amakuru uhite ubikora. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo buri modoka cyangwa buri rumuri kikuru niyo modoka bishobora kugira itara risa n'icyatsi kibisi bituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cyo witegura kumunyuraho. Iryo tara rigomba gushyirwa aha hakurikira: ni itara ry'icyatsi kibisi bashyira ku kinyabiziga kugira wereke ko umuyobozi w'ikinyabiziga ugiye kukudepasa wabonye ikimenyetso cy'uko agiye kukudepasa ukarikoresha. Ese rishyirwa ahagana he? Ara ngo hafi y'inguni y'ibumoso bw'ikinyabiziga, mbega ngo inyuma hafi y'impera y'iburyo bw'ikinyabiziga, se ngo inyuma hegereye inguni y'iburyo. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta icyo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona icyo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko icyo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko icyo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hari icyo cy'ukuri nta kindi ni D. Nta gisozo cy'ukuri kirimo. Icyakagombye kuba igisozo cya nyacyo ni ukuvuga ngo ni inyuma hafi y'impera y'ibumoso bw'ikinyabiziga. Ubundi hakagombye kuba B, ariko hari abashyize iburyo kandi hakagombye gushyiraho ngo ibumoso. Urumva gukosorana natwe kino kizama aba ari byiza. Ubwo ririya jambo ryonyine niryo bahindura mu kibazo. Nibongera kukigwa mu kanya bashobora kukigwa bakigwaye neza gutya, ariko kuri B bakanga inyuma hafi y'impera y'ibumoso bw'ikinyabiziga uhita uhitamo B. Nako kantu konyine baba bahinduyemo tugahita duhitamo ko nta gisozo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo icyapa gisobanura iki? Ese kino cyapa urabona gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Ara ngo uburemere ntarengwa bwemewe bwa toni 3.
mbega ngo ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa, mu gihe kuri C bari kutubwira ngo ntihanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu, naho kuri D bakatubwira ngo hanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu. Hano urabona icyo kuri cya nyacyo ari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye, itegereze neza. Ndakeka ko isoko twamaze kugihitamo, ndizera ko isoko cya nyacyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano isoko kuri nta kindi ni B, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. Urabona ko mu birango harimo za modoka zitwara ibicuruzwa, niyo mpamvu duhisemo ko ari B, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. Kino cyapa nacyo kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza ikintu cyose kiri mu kirango baba bari kukibuza. Iyo harimo umunyamaguru ntihanyurwa n'abanyamaguru, iyo harimo wenda nka velomoteri ntihanyurwa na velomoteri, harimo ikinyamitende ntihanyurwa n'ibinyamitende, harimo ipikipiki ntihanyurwa n'amapikipiki. Urumva rero hano harimo imodoka zigenewe gutwara ibicuruzwa, niyo mpamvu duhisemo ko ari B, ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. Bino byapa bikaba biri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza. Ndizera ko waramaze gutamo B, ndizera ko waramaze kwandika ku gapapuro. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba hose mu gihugu. Fata telefoni yawe twandike cyangwa uduhamagare kuri 0789351626 tugufashe kubona kode nziza, tuguhe n'imyitozo iragufasha kwitegura neza kugira ngo nugerwaho uzakore rimwe uhite utsinda. Murabizi intego yacu no gukora rimwe tugahita dutsinda. Ntimugategereze kubanza mwajya gukora. Hari abantu benshi numva bavuga ngo uretse nzabanze njye gukora n'itsindwa nzaza mu nyigishe. Oya, tugane tukwigishe ujye mu kizamu usa nkaho ugiye kuzana icyangombwa cyawe. Rero mutugane cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626 bigufashemo. Ukeneye kwiga bwaba mu buryo bwa online cyangwa se turi kumwe, yandike cyangwa umuhamagare kuri 0789351626. Gukora rimwe niyo ntego yacu. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira icyerekana umuvuduko kiraho umuyobozi areba neza kandi kigahora cyitabwaho kugira ngo kigume gukora neza. Ibe binyabiziga ari ibinyabiziga bifite umuvuduko nibura wa kilometero 60 mu isaha. Mbega ngo ibinyabiziga bishobora kurenza kilometero 40 mu isaha, mu gihe kuri C bari kutubwira ngo ibinyabiziga bishobora kurenza kilometero 30 mu isaha, naho kuri D bakatubwira ngo ibinyabiziga bishobora kurenza kilometero 25 mu isaha. Hano urabona icyo kuri cya nyacyo ari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Isoko kuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kurabona turi buze kugira kuri 20. Ndakeka ko isoko twamaze kugihitamo, ndizera ko bamaze kucyandika ku papuro. Isoko kuri nta kindi ni B, ibinyabiziga bishobora kurenza kilometero 40 mu isaha. Ibintu bya kilometero na kamusa nkuko murambibabwira, ikinyabiziga cyose kigenda gifite moteri ufite ahantu uri kujya urebera umuvuduko. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo umuyobozi ugenda mu muhanda igihe ubugari bwawo budatuma anyuranaho nta nkomyi ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru, ariko maze kureba ibi bikurikira ukagera ahantu ugasanga umuhanda urafunganye. Uba ushobora kunyura mu kayira k'impande k'abanyamaguru, ariko umaze kureba kimwe mw'ibi baduhaye. Umaze kureba iki? Ari mu muvuduko w'abanyamaguru. Ese abanyamaguru bari kwirukanka cyangwa bari kugenda gahoro? Mbega ngo ubugari bw'umuhanda, ese umuhanda urafunganye cyangwa se ni mugari? Se ngo umubare w'abanyamaguru, ese hari abanyamaguru 3, 4, 5, hari bangahe? Mu gihe kuri bari kutubwira ngo nta isoko kuri kirimo. Hano urabona isoko kuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko isoko kuri bamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cyukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kubera iki nta iso cy'ukuri kirimo? Ni ukubera ko nta na rimwe biba byemeye kuri umuyobozi w'ikinyabiziga utwara ikinyabiziga mu nzira z'impande z'abanyamaguru. Ibyo wareberaho byose, waba umuvuduko, ubugari n'umubare w'abanyamaguru bahari, ibyo byose ntabwo biba byemeye ko wanyura mu kayira k'impande k'abanyamaguru. Niyo mpamvu hano duhisemo ko nta iso cy'ukuri kirimo, niyo mpamvu tuyanditse ku papuro. Turi wahisemo nizera ko n'ikibazo kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Murabizi intego yacu ni ugukora rimwe tugahita dutsinda. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki ageze aho banyura bazenguruka? Mwebwe mu ndimi z'amahanga muyita ngo ni kuri rompwe. Uri umuyobozi w'ikinyabiziga urahageze, ese uba wakora iki? Ese uba wakwitwara ute? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro kugira ngo uze kurabona turi buze kugira kuri 20. Ara umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki? Iravuga ngo tanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazenguruka. Mbega ngo tanga inzira ku binyabiziga biremereye gusa. Se ngo tanga inzira gusa niba uri mu nzira ya kabiri n'iya gatatu isohoka
mu gihe kuri D bari kutubwira ngo komeza kuko abandi bayobozi b'ibinyabiziga bagomba kuguha inzira yo gukomeza. Ese hano urabona icyo gikurikiranya cyari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyikuru wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika wa papuro. Ikintu uba ugomba gukora ugeze hariya kuri rompuwe, hari iso cyikuru nta kindi ni tanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazenguruka. Ese iyo tugeze hariya banyura bazenguruka twinjirira he? Twinjirira iburyo. Rero hari igihe wasanga kiriya cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda byo gutambuka mbere kivuga ngo tanga inzira. Utanga inzira ku binyabiziga biri ibumoso bwawe kubera ko ugiye kwinjira iburyo, kandi hari ibinyabiziga byagutanze kuhazenguruka biri ibumoso bwawe. Rero utanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazenguruka ari byo binyabiziga biri ibumoso bwawe. Ndakeka ko waramutse utamo A, ndizera ko waramutse kwandika ku papuro. Utari wahisemo, ndizera ko n'icyamuka kije mu kizamura akora urahita ugikora. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo igihe umuyobozi w'ikinyabiziga atwaye mu muhanda urombereje ibice byinshi agomba kugera mu kihe gice cy'umuhanda? Ese uri kugenda mu muhanda urombereje ibice byinshi, uba ugomba kugenda mu kihe gice cy'umuhanda? Hano ibisubizo bine baduhahitamo kimwe cy'ukuri, ucyandike ku papuro. Ngo kugenda mu gice icyo ari cyo cyose kirimo ibinyabiziga bike. Mbega ngo kugenda mu gice cy'ibumoso kiretse ushaka gusohokera iburyo. Seka ngo kugenda mu gice cy'iburyo bw'umuhanda kiretse ushaka kunyuranaho, mu gihe kuri direct ngo ntago twara mu ruhande rw'iburyo bw'umuhanda kuko hagenewe imodoka ziremereye n'imodoka nini zitwara abantu. Hano urabona icyo cyukuri cyanyacyo ari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko icyo cyukuri amaze kugitamo, ndizera ko icyo cyanyacyo amaze kucyandika ku papuro. Hano icyo cyukuri nta kindi nise kugenda mu gice cy'iburyo bw'umuhanda kiretse ushaka kunyuranaho. Murabizi iyo turi mu muhanda ukinjira mu muhanda urombereje ibice byinshi uhita ugenda mu ruhande rw'iburyo, ariko ushobora kujya no mu ruhande rw'ibumoso mu gihe ushaka kunyuranaho cyangwa ushaka guhindura icyerekezo cyangwa ushaka gukatira ibumoso. Niyo mpamvu bavuze ngo kugenda mu gice cy'iburyo bw'umuhanda kiretse ushaka kunyuranaho. Ndakeka ko waramutse, ndizera ko waramutse kwandika ku papuro. Utari wahisemo, ndizera ko n'icyamuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 15 kibazo ngo icyapa gisobanura iki? Hano ibisubizo bine baduhaye. Icyapa gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umutuku n'umukara. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Aranga uburenganzira bwo gutambuka mbere. Mbega ngo nta kinyabiziga kigendeshwa na moteri. Se ngo ibyerekezo bibiri by'umuhanda, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo birabujijwe kunyuranaho. Hano urabona icyo cyukuri cyanyacyo ari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Icyo cyukuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota turi buze kugira kuri 20. Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. N'iso cyukuri nta kindi ni D, birabujijwe kunyuranaho. Iyo ubonye kino cyapa ubujijwe kunyuranaho kubera ko mu birango urikona ko harimo imodoka ebyiri, iy'umukara n'iy'umutuku. Iri mu mutuku urikona ko iri ibumoso, kandi iyo ugiye kunyuranaho uca ibumoso, nuko ko utemerewe kunyuranaho. Ariko ubujijwe kunyuranaho unyura ku modoka uba wadepasa nk'amapikipiki za velomoteri zuba wazinyuraho, ariko ubujijwe kunyura ku modoka kubera ko mwabira birango harimo imodoka. Ndakeka ko waramutse utamo D, ariko nkeka ko yise unasobanukirwa ibinyabiziga ubujijwe kunyuraho. Ikibazo gikurikiraho ni ikibazo cya 16 kirabaza ngo ibinyabiziga bikurikirana bitegetswe kugira ibimenyetso bibyerekana iyo byambukiranya umuhanda cyangwa bigenda ku ruhande rwawo. Murabizi ni ikinyabiziga gihagaze impande y'umuhanda kiba kigomba kugira ibintu bibyerekana, ariko bari kutubwira ngo hari ibinyabiziga byo ntibitegetswe kugira ibimenyetso bibyerekana mu gihe bigenda impande y'umuhanda cyangwa se biri kwambukiranya umuhanda. Ibihe binyabiziga? Ari ibinyabiziga bigendwamo n'abana. Mbega ibinyabiziga bigendwamo n'abamugaye. Sega ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A, ibinyabiziga bigendwamo n'abana, na B, ibinyabiziga bigendwamo n'abamugaye ni ibisubizo by'ukuri, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tiyeze neza usubizanye ubwitonzi. Ndizera ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hari iso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ibinyabiziga bigendwamo n'abana ndetse na bino binyabiziga bigendwamo n'abamugaye ntibitegetswe kugira ibimenyetso bibyerekana mu gihe bigenda iruhande rw'umuhanda
cyangwa mu gihe byambukiranya umuhanda. Ndakeka ko waramutamo se, ndizera ko waramaze kuyandika ku papuro. Wari wahisemo A ni iso cy'ukuri ariko nta manota baguha. Wari wahisemo B ni iso cy'ukuri ariko nta manota baguha, ugomba guhitamo C ivuga ko A na B ari ibisubizo bya nyabyo. Ikibazo cya 14 kibaza ngo icyapa cy'inyongera kigaragaza ikibanza cy'ingando cyangwa cy'abantu benshi bagendera ku nyamaswa kirangwa n'amabara akurikira. Iri somo ryo ku byapa by'inyongera narabibakoreye, sura ku YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV uyirebe. Ubonye utari kuyibona uranyandikira cyangwa ukampamagara nkayiguha mu gihe kitarenze iminota 2. Rero mutwandikira muduhamagare mu gihe muri ko nta masomo ndi kubabwira mutari kuyabona kubera ko wenda hamaze kujyaho video nyinshi. Icyapa cy'inyongera kigaragaza ikibanza cy'ingano cyangwa cy'abantu benshi bagendera ku nyamaswa kirangwa n'amabara asate. Aranga ubururu, umweru, umukara. Mbega ngo umukara, umweru, umuhondo. Sega ngo icyatsi kibisi, umuhondo n'ikirango cy'umukara, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari ikimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A. Aba ari ubururu, umweru n'umukara. Murabiza byapa bifite ishusho ya mpande enye, umuzenguruko w'ubururu, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Bari batubajije amabara gusa, ni ubururu, umweru n'umukara, ariko ukamenya ko ubururu ni umuzenguruko w'ubururu, umweru baba bari kuvuga ubuso, umukara bari kuvuga ku birango. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo imbere yawe iki cyapa kikubwiye iki? Gifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu bushishemo imirongo ibiri ikoza agakubo itukura. Kikaba kikubwiye iki imbere yawe? Hano ibisubizo bine baduhaye, hitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro. Aya umuvuduko ntarengwa wemewe. Mbega ngo iherezo ry'ibyo wabuzwaga. Se ngo guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ntibyemewe, mu gihe kuri D bari kuvuga ngo birabujijwe kuhinjira. Hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari ikimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Iso cy'ukuri cyandike ku papuro. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cya nyacyo amaze kucyandika ku papuro. Ese hano iso cy'ukuri ni A, umuvuduko ntarengwa wemewe? Ese hano iso cy'ukuri ni B, iherezo ry'ibyo wabuzwaga? Ese hano iso cy'ukuri ni C, guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ntibyemewe? Cyangwa hano iso cy'ukuri ni D, birabujijwe kuhinjira? Ndakeka ko amaze kugitamo. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C, guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ntibyemewe. Kino cyapa iyo ukibonye imbere yawe, aho hantu ntuba wemerewe guhagarara umwanya munini ndetse n'umuto. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo iki? Kikabaza ngo guhagarara akanya gato no guhagarara akanya kanini bibujijwe cyane cyane ahakurikira. Murabizi ari ikinyabiziga gishobora guhagarara ahantu ijoro ryose, amanywa yose, ariko bibujijwe cyane cyane ahakurikira. Guhagarara umwanya munini hehe? Arangwa ku mihanda y'icyerekezo kimwe hose. Umuhanda w'icyerekezo kimwe ni wa muhanda iyo wamaze kwinjiramo ntabwo wemerewe ko wakata ngo usubire inyuma, ukomeza imbere mpaka. Mbega ngo mu ruhande ruteganye n'urw'ikindi kinyabiziga gihagazemo akanya gato cyangwa kanini. Se ngo ku mihanda ibisikanirwamo iyo ubugari bw'umwanya w'ibinyabiziga ugomba gutuma bisikana butagifite metero 12, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo ibisubizo byose nibyo. Ubwo A ikaba ari iso cy'ukuri, B ikaba ari iso cy'ukuri, ndetse na C ikaba ari iso cya nyacyo. Ese ikinyabiziga kibujijwe guhagarara cyane cyane umwanya munini hehe? Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cya nyacyo amaze kucyandika ku papuro. Hari iso cy'ukuri nta kindi ni B, mu ruhande ruteganye n'urw'ikindi kinyabiziga gihagazemo akanya gato cyangwa kanini. Utari wahisemo B, ndizera ko n'icyamuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 20 nacyo cya nyuma cyabajijwe uyu munsi kirabaza ngo amatara ndangambere n'aya ndanganyuma y'imodoka zitarengeje metero 3 z'uburebure na metero 2 z'ubugari habariwemo imitwaro kandi nta kindi kinyabiziga kiziritseho, ashobora gusimburwa n'amatara akurikira iyo ibyo binyabiziga bihagaze umwanya muto cyangwa munini mu nsiso bibangikanye ku ruhande rw'umuhanda. Ese ayahe matara? Arangwa amatara magufi. Mbega ngo amatara ndangaburumbarare. Se ngo amatara yo guhagarara umwanya munini, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari ikimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Iso cy'ukuri cyandike ku papuro. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cya nyacyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C, amatara yo guhagarara umwanya munini. Ndakeka ko waramuzwamo C,
ndizera ko uramutse ukandika ku papuro utari wahisemo, ndizera ko nikiramuka kije mu kizamini urakora mu kanya urahita ugikora. Ndizera ko kino kizamini dukosora ari ikintu kigufashije, kanda subscribe hasi kugira ngo ikintu cyose nkizaho ujye ukibonera ku gihe, kuko bari cyagufasha kwajya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda. Uramutse wagize ikibazo mwa kino kizamini uranyandikira cyangwa ukampamagara, ni kuri 0789351626 tukagusobanurira. Serivisi yo gusobanura ikibazo cyose waba wagize aba ari ubuntu. Ushaka kode twandike cyangwa uduhamagare, ni kuri 0789351626 tugufashe ko na kode nziza, tuguhe imyitozo yagufasha kwitegura neza kugira ngo nugerwaho uzakore rimwe uhite utsinda. Murabizi niyo ntego yacu. Ukeneye kwiga turi kumwe cyangwa se ukeneye kwiga mu buryo bwa online, twandike cyangwa uduhamagare kuri izo nimero, ibyo byose tubigufashemo nugerwaho uzakore rimwe uhite utsinda. Murabizi niyo ntego yacu. Ibibazo biri gukunda kugaruka, uri hafi gukora ikizame, jya urabonera ku gihe kino kizame kiba kimaze gukorwa kuko uramara kugikosora. Ujye mu kizame cyawe ubona ibibazo 10 biragarutse byo mwa kino kizame kimwe ukosoye, niyo mpamvu usigaye ubona gukora rimwe. Hamwe na Rwanda Driving College TV byabaye nk'umuco. Hari n'abantu nabonye bashaka kuvuga ati dushobora kukugurira amazi, mujye mukoresha nimero 0789351626. Niba ko kuri ko nari ikintu nagufashije ujye ugura amazi, ibyo bintu biba byemewe. Rero ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha, mugire ibihe byiza.